Ubwo se bimeze bite? I mean, ndabishaka kandi simbishaka. Umwanya umwe mbona nkwiye gushaka umugabo, imyaka naraheze ku ziko, imyaka y'abantu bahera ku ziko njye nayigeze. Igenda bajya bavuga ngo nakobwa ngo yaheze ku ziko, ngo koko nakaheze ku ziko, turaza tubyumva. Ubu ngubu nanjye nabaye baba abakobwa bavuga, urumva ko yenda kose buriya baramvuga. Ntabwo nimajije ukuntu ushobora kuba umugore w'umuntu. I mean, kuba umugore w'umuntu tukaba turarana ubuzima bwose bwanjye busigaye ku isi, guhera kwa mbere kugeza ku wundi wa mbere, ubuzima bwanjye bwose ngitwa umugore w'abandi. Iruhande rwawe hari umuntu buri joro. Ngo umutware rero, ahantu bipfira ni umutware iyo mutekereje. Oh my God! Gutereta umukobwa mugufi nabyo manza ari ikibazo. Ni indambi. Ejo hari umusore wazanye na chérie we w'igice Mama yangu. Nako mugufi ku rusengero. Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Baramubwira ngo ako kana kicaze hariya ku musambi. Umve, umve. Niba uri umujene uri aho ngaho wihebye kubera urukundo, noneho we waranagoswe ndagaswe, nta mujene urukundo rujya rushyira mu gahinda, uba uri ikigoryi. Dubai. Ntunkoroge. Nzovu, ukumbura iki mu bwana bwawe? Mu bwana bwanjye, ibyo nakoraga mu bwana se? Ukumbura iki mu bwana bwawe? Nkumbura uko twakinaga agati, biriya bivuga ngo agatambaro k'umwana ngaka karese, nako twaragakinaga. Hari n'indimu twakundaga kuririmba ngo ngiye gusoroma urunyogwe, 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 ngiye gusoroma urunyogwe mu gitondo kare cyane, uwo mushaka nuhe, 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 uwo mushaka nuhe mu gitondo kare cyane, yewe ndashaka yaka, yaka, yaka. Ubwo iyo na Nuko rero business imeze gute se hariya hakurya i Nyabihu? Business iragenda? Ahubwo se akabari ncururizagamo si bashaka kuzinywera ubusa? Mbagaga ihene ku izina ry'Imana, mbagaga ihene Mana yanjye, namara kuyotsa umuntu akambwira ati nshiraho burusheti itatu, zamara gushaka zijya akambwira ngo yariye imwe, yariye itatu. Ariko se wowe ntabwo ufite abantu, abaseriveri bakurikirana ibintu? Nje ndikoreraga, umugore wanjye acuruzaga inzoga, nje ngacuruza mu cyokezo, noneho nje Ese Kevin, ni ubwa mbere duhuye ariko sinzongera gukaraba mu maso. Mbaza ngo kubera iki? Sha nkarabye mu maso amazi akajya mu maso, urumva ifoto yawe yahita igenda, amazi ahita atwara ubwiza bwawe. Kuva uyu munsi sinzongera gukaraba mu maso. Nonese wumva naba ho nakubona, oya sinagukoza isoni. I can't take you off my mind.